Abakinnyi amazina agiye kuza n'ab'imena gusa. Uyu munsi ugiye kubabona. Umusore witwa Hrithik Roshan yagukina agafilime kitwa Kaho Naa Pyaar, yagukina n'indi yitwa Krish Rani Mukaragi, akarimo cyane ni umukobwa Kareena Kapoor. Abo bose ni abakinnyi. Nuko rero nakubwiye ngo dutanye, hari ahantu hamwe, ni umujyi umwe, igihe kimwe, ni ababyeyi. Urabona ababyeyi, jewe se, jewe umugore wanjye w'igikundiro kurimo umugabo w'abandi. तो ख्याल रखो जी। Yego nshuti wanjye, ndaje. तो अब भी तुम्हारे लंदन जाने का कारण समझ में नहीं। Ntabwo ndasobanukirwa impamvu ugiye kujya mu Bwongereza. Uri umwe mu bantu bafite byibutse udufaranga inanga mu mujyi wacu. Bari mu mujyi, baravuga ati: "Uyu nguyu ntabwo agiye mu Bwongereza gushaka amafaranga n'abagore." Muzi impamvu ugiye mu Bwongereza? Si abagore. नहीं है राजू, बात है .com की। Ibi ngibi ni ibya .com bijyanye bya .com, ni za computer. बहुत बड़ी इंडस्ट्री बन जाने वाली है। Murabizi ko ndi umwe mu bahanga mu gukoresha computer. Ndifuza kuba byibuze najya mu Bwongereza ngakora uruganda. घर छोड़कर कोई जाता है क्या? Urumva ari iyihe mpamvu yindi yatuma mvi muhira mfite n'ikintu sawa? बात जा सकता है। Ntabwo tuzigera twibagirwa ubushuti. Hari akana bari bagiye kujyana k'agahungu, karabaza gukura udukobwa ati: "Na हमारे mummy murumva ba mama banyu na ba papa banyu ukuntu bakundana, njyewe rero nanjye tugibagirane." Ni agahungu, ntabwo nzi. Regular email भेजता रहूं। Njyewe nzajya nkwandikira। मेरे पास तो कंप्यूटर भी नहीं है। Nta computer ariko ngira। बस तो कंप्यूटर भी नहीं है। Nta computer ugira harya? Njyewe ndayifite. Wogi kapujya kishimira garage kurusha katina. Ababyeyi barasezerana mu gihe hari igihe cy'isafari. Ngabo bari berekeye muzehe Munana, afite umwana we, akana ke yajyanye nako muzehe Munana. Nta mikino ihari. Ngabo muri gari ya moshi berekeye mu Bwongereza, basize abana babo, nako abacuti babo mu Buhinde. Iminsi imaze kwicuma ibyacu bidatinze, barakwereka mu kirere. Ubwo mu kirere twerekera ubutaka mu Bwongereza. Benzi ngiyo, hari abari barageze mu Bwongereza. Ka gasore Tina. इतना बड़ा शहर। London ni umujyi munini cyane. Londres ni umujyi munini uruta umujyi wa Shimira, ndetse bafite n'amasaha ku muhanda. London ariyo amasaha ku muhanda, ku buryo na saha wagendanye utabura amasaha yo kureberaho. Akana katangiye kujya kandikira bagenzi bako. यहाँ यूनिफॉर्म्स नहीं है, यहाँ सब कुछ एक आज। Ngo mu Bwongereza aho niga ntabwo twambara iniforume ku ishuri. London. Aka kumbe kapujya niko gahora kandika. Katina kararambiwe ati: "Sinzahora namwandikira pa, nkumbuye mu rugo mu Buhinde." Ntabwo uri bumwandikire se? Akandi gati: "Wapi, ndagukunda, ugukunda Rajya." हो रहा है। Nta bintu by'urukundo njye nshaka। ना। Ntabwo nshobora kumwandikira. Umva Tina। हाँ हाँ लिखूंगी। Waramusezeranyije kuzamwandikira, Tina Puja. Nuramuka utamwandikiye bizabaza Ragi. Ragi ni umwana mwiza. Kubera iki? Ntabwo njye numva ko namwandikira. Nubishaka umwandikira. Aka niko kagomba kujya kwandika. Tina yarasohotse. Mwibuke ka Ragi kabwiraga Tina ngo uzajya unyandikira. Kapuja niko katangiye: "Inshuti Ragi." कितना exciting sound करता है। Ubwongereza menya ari igihugu cyiza. Ndibaza niba rutani iwacu muri Shimla. गोभी के पराठे खाए तो तुम्हारी याद आ गई। Uyu munsi nariye ibiryo wakundaga cyane. Kakundaga kurya za capati। बनाओ। Gobi paratha. Mu Bwongereza sabayo za gobi paratha. Aka kakandikira wa musore: "Ugukunda Puja." Kageze ku izina ryako, kamaze kwandika Puja kararisiba, kandika Tina. Katangiye kwandikira wa musore Raji, nako kakana ka Raji. Aka ni agakobwa। I am so happy. Ka Tina karabyanze: "Ubu ndanezerewe kuba wansubije Tina. Ubushuti bwacu ndakeka buzamara igihe. Gobi paratha ndazikunda cyane, namba capati." Guess what? Hari ababongereza bazidutekera, ariko ntabwo ziryoshye nk'izo mu Buhinde. Utekereza iki? जब की तरह होगा। Uyu munsi bamisemo kugira ngo arye uyobora cricket mu Bwongereza. Ngako akana kari mu Bwongereza kandikira agakobwa, karakeka ko ari Tina wandika. Kumena kapuja gahora gasubiza, biratangaje. एक धुन गुनगुना। Uyu munsi natangiye kujya njya no mu rusengero. कर रहा हूँ। Ndaza kujya nkwandikira uburyo nsengamo, nawe uzajya ugerageza uko kandika. Akantu karandikira ka Tina, kumbe kapuja niko kigira mu rusengero. Ngako n'akana kari ibituzi rwose. Bana ababyeyi ba Nyakarera, agenda umwana akamugaburira ibintu byitwa umusururu ngo ni Imana irera, ntabwo rwose ari twebwe turera. Mwana ni gute yagira itama nka ririya? आज भी जब भी मैं church जाती हूँ Abana baragiye barakura। गुनगुनाती हूँ। Uyu munsi nongeye nagiye mu rusengero. Umenya ari ingeso yawe, nanjye ni uko ingeso yanjye iteye. नहीं रहता। Ndabyishimiye byose। रात को नींद नहीं आती। अगर आप Nendaga kujya kuryama, ariko natangiye gusoma agatabo. Nasomye agatabo k'urukundo, ni love story, ni kanovo karyoshye. पुरानी photograph है। Ndibaza ifoto yawe mfite hano ni iy'imyaka myinshi cyane yahise, imyaka 15 ihise. Baragiye barakura, ibisore n'ibikumi। तो मुझे बहुत Umukobwa ukimwandikira ni wa wundi, ni Puja, ntabwo ari Tina. Ndakeka turamutse tubonanye tuzoherezanya amafoto, ndebe ko uzamenya imbone nkubone. Nzakubona ku kanya nyikubona, nubwo nta foto nzaba mfite, umutima uzakubwira. सच झूठ? Wumva mfite amakuru meza. Mu minsi mike ndaza kuba ngarutse mu rugo, ngiye kuza mbuhinde nongere mbabone. बार देख रहा हूँ। Imyaka myinshi imaze guhita, 15, ndaza kubabona rwose. Kumva abakobwa baragiye bavamo ibikumi byiza. Dore igikobwa hano, wa wundi wari ufite ibitamo, Puja. तुम्हें Biranejeje kuba ngiye gutaha, nejejwe kubona Tina. Ntabwo ari jyewe Raji. Raji wibeshye, si jyewe Tina wahoraga nkwandikira. Uyu yamwandikiye kuva ari umwana, ni Puja. Tina ntabwo yigeze yongera kumwandikira, aheruka ari gatoya. Kumbe Tina ni umusazi, nguwo yibera hakuno mu miziki. Tina mu miziki nimwo yibera, niwo bamubariza, niwo abarizwa. Tina mukobwa ari hano, nta mukobwa mubo barimo, ko ari abakobwa bombi bakuze. Igisore nacyo nicyo gisore ntarabona, kuko igisore twaherukaga amajwi, ntabwo turakibona imbone nkubone ngo turebe. Baragiye barakurura biza, ari abantu bakuru hano, ukabona rwose umuntu yarakuza kure ibyo yashakaga. Hari n'abakora ibyo badashaka. Wabaza Bobo: "Ufite imyaka ingahe?" "Mfite hafi 30." Kandi ugameze nk'utwana. Abantu bakora ibyo badashaka, abantu barakura. Umukobwa ngabo baragiye barakura, abakobwa bakora ibyo bakura. Uwo niwe wa nyawe, wa mukobwa witwa Tina. Uwandikaga ni wa mukobwa witwa Puja. Puja yarandikaga akavuga yewe. वो वापस आ रहा है। Baragarutse. Ninde se? Raj. Raj. कौन राज? Raj ninde se? Kandi umva iki ngiki, nta nubwo kibuka Raj. Reka da, wakoze iki, Puja? Wahoraga wandika mu izina ryanjye. Ihangana, ariko naza uzamubwire ko ari wahoraga wandika, sibyo? Sibwo Puja yatangiye gutereta Tina ngo azajya avuga ko ari wahoraga yandika. Naramwandikiraga ibintu byose, agakeka ko ari wo mwandikira. नहीं कर सकती। Ntabwo nakwigira umuswa, ntazi ibyo ari byo. Umva, nakwandikiraga umukoro wo mu rugo ku ishuri, baguhaga umukoro wo mu rugo nkandika. Utazaneza umuntu rero ngo ninjye wahoraga nandika mu izina ryawe. बस बस, हमें Sawa, rekera. रोना धोना बंद कर दो। Ndaza kubigukorera। Leave it, Tina. Bindekere, bindekere, ngiye kwemera mbe Tina wa nyawe wahoraga mwandikira. Naza nzamubwira Raj. Sweet. Ni mwiza cyane, afite amaso y'ubururu, ni umusore kabisa wakuze. Uretse turazamureba। देखे कैसा है ये? Reka turebe n'uburyo ateyemo. Ariko uwo Raj ugiye kuza, kumbe Raj ni umusore yaragiye maze arakura. Nimwe nakubwira, abantu bakora ibyo bashaka, yaragiye nakora ibyo ashaka. Nguwo ni umuhinde mu Bwongereza, muhinde mu Bwongereza, Hrithik Roshan amazina nyakuri. Ni Abongereza bamaniga bari hariya, bamaniga ngabo nibo bayibereyemo amasaha yose, babirabura bo mu Bwongereza. Umusore ariya anafite n'isawuti. Hari abantu nakubwiye bakora ibyo bashaka, ugasanga umuntu yarakuza, yarangiza agahora kubera gukura cyane, agahora. Umusore ni mwiza byo. Umukobwa yafotoragamo nk'uko ateye, umusore arareba ntibarebe। अनदेखी अनजानी सी पगली सी दीवानी Uhora mu nzozi zanjye ndibaza sati, ni amagambo mu ndirimbo. Umusore mwiza byo, utuma mpora mu nzozi nkanguka ndibaza sate, ni indirimbo. Umusore wenda gusubira mu Buhinde, yarakuze, yavuyemo ka kana gatoya yahindukamo igisore kingana gityo. Mu minsi mike arashaka gutaha. हो गिरे। Ahora yishe mu mutima wanjye, ntazi isura ye, ndashaka kumubona uze mu nzozi zanjye ndibaza sate. Abakobwa nabo bari hakuno bararirimba, buri umwe yibazaga undi, undi akibaza undi. Dore cya gikobwa cyitwa Tina nta nubwo kimwibuka izina. Uriya yakibwiye ngo Raj, ngo Raj wahehera, baherukana ari abana. Kumbe dore ka kandi kitwa Puja, yishe mu mutima wanjye ndibaza asate, ni amagambo ndirimbo. Bakobwa bari hakuno, hari umusore ubona rwose ukavuga uti: "Umusore nanjye ndi umukobwa, nuko jyewe ndi umusore, ariko yo ntabwo twasa nawe, uyu yakosa nanjye, ariko jyewe ntabwo." Umusore ari hano, umusore mwiza byo. Ibikobwa nabyo ni ibikobwa byiza, ni umusore kandi usabana, umusore w'igikundiro. Abakobwa nabo si babi, sinzi nawe uri umusore bakaguhitishamo uwo wafata, bose urababona, wahitamo nde? Nabo ni beza, bategereje wa musore kwaza. Mwibuke mu buto bwabo bari inshuti, imiryango yari inshuti n'aba basore. Maze umusore agiye kugenda avuga ngo tuzagumishe ubucuti nk'ababyeyi bacu. Mu maso yanjye afite icyicaro, no mu mutima wanjye bimaze imyaka, ni amagambo mu ndirimbo. Magenzi, umukobwa ni mwiza, uyu n'uriya mukobwa ni mwiza, igisore nacyo ubwacyo. Ndakubwiye, hari abantu ubona Abimana yabaremye ku munsi wa mbere ijya kurema. Yesu yarabaremye, Petero atari yajya guhanga ba bitoryi kubitaho igitsinsino, agatwe k'inyuma iyo ugakoze wumva ari umufupa yikoreye umugabo. Birasa ndakamutuye. Musore nguyu, mwibuke yavugaga ko akunda gusenga. Umukobwa wari uzi ko umusore akunda gusenga ryoha rero. Baba data wenda gushyigikiye. Abakobwa bari hakuno baribaza uko umusore asa. Iki gikobwa mwibuke cyo cyavuze ngo apu, ngo Raj. Hakuno hari umukobwa uhora atekereza Raj. Ngabo uhumbye gari ya moshi, yaje mu ndege agiye kujya mu cyaro iwabo, maze atega gari ya moshi araka. तो ये है राज। Kiriya nicyo cya Raj. Ubu nzakomeza nigire harya wowe wamwandikiraga kumara igihe kingana iki? तुम्हारे लिए Bindekere। कर लूंगी। Ndaza kubikora uburyo bwose bushoboka. Raj nibwo aracyagera, ababyeyi araza arahobera. Baba data we, Raj yabaye umusore mwiza cyane rwose cya data we. Ngabo araka papa Musitafa yaje abyina, barahamiriza hakuno. Dore inshuti zacu zivuye mu Bwongereza we, mbega byiza, mbega byiza! Imyaka isize ari myinshi, mudekere gukoma ingoma nk'uko atsindwamo. Imana ishimwe, muraje mu mabere we. Cyaraba data we, akirira hano ni ababyeyi hakuno. Papa Musitafa ni umuntu ukina burage, bajya no kugenda yavuze ngo ko umusaza agiye kujya kwishakira abagore b'Abongereza, agira burage. Reka madamu we muhobere cyane. Igisore kiri hakuno cyabonye inkumi ebyiri hakurya cyagiye bangana, baba bamaze kungana. Abakobwa bari hano babiri, umusore yafashe inzira, sinzi uwo ari we. Sinzi watekereza ko ari Tina uwahoraga amwandikira. Abakobwa bari hano barareba, ntibarebe umusore ko yakaje. तुम ही टीना हो। Ugomba kuba ari we Tina yaciye kuri wa mukobwa Puja. Urabona ko nakubwiye ko umutima uzakumenya, nkikubona nakumenye. Kumbe dore wamwandikiraga n'uyu, niwe yaciye maze yariheba, karihebye. जितना सोचा। Karaza karitambika. Yo, uri mwiza kurusha uko nabikekaga. Yego kamana, wakekaga ko nkubeshya. Nyakubahwa Amerika, harya witwa Amerika? Nta nubwo iki kibuka izina rye. Nturutse London, ariko ntabwo nutse. Who cares? और वैसे Ninde ubyitaho, ari London ari Amerika, byose si bimwe. Sasa bavuga Ibyongereza, uri Amerika cyangwa Umwongereza? हाँ। Oh. तुम भी कितनी बड़ी हो। Nawe warakuze, Puja. लेकिन Watekerezaga ikijya konsa, watekerezaga iki se? Wowe nagutekerezagaho. Hari abantu bajya batekereza, hari n'abadatekereza bagakora. Party ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ? Muravuga iki mwabana mwe? Muze tujya mu minsi mikuru, tugende tunezerwe kubwo kugaruka kwanyu. Na Kirita araza kuba ari mu rugo, tugende mu rugo. Ni ukubanza no kongera kujya gusenga. Ibyishimo byari byose. Dore ahantu bagiye ngaho ni mu misozi Nyakariro, niho baturutse bajya kujya mu Bwongereza. Ngaho ibyishimo byari byose, maze umunsi mukuru nabo baragenda barasenga ibyo basenga uko bagasenze. Mugenzi, karitsiye yose baragiye baratumiza araka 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 araka, barimo barasenga. Maze wa musore ahantu yari ahagaze atangira kureba Tina. Uyu ni Tina wa nyawe, ariko Tina ntabwo yigeze amenya ibyo umusore akunda, n'umusore ntiyamenye ibyo Tina akunda. Umusore wamwandikiraga si Tina, ahubwo ni Puja. Ka Puja kari hariya n'agakobwa keza. Tina araza, ibyishimo ni bwose ugeze, ariko kumbe cyatangiye kuroba. My friend, uzi umuntu utangira kwirya ari umugabo, uhita umenya ko rwose ibintu byakomeye. Bamupima mu mutima haba hasa n'itunda buriya ryatukuye rwose, itunda mu mutima ryatukuye. Numvise ko abasore iyo bagiye ku mahanga ngo bibagirwe imico y'iwabo. Nari mu Bwongereza, ariko umutima wanjye wari hano. Kumva umutima wari wibereye hakuno, ukikira abakobwa ijisho. Mbega imico y'iwayo! Wasa niwo muco utibagiwe, nyakubahwa Amerika we. Ngabo ni ababyeyi barashengera. Sasa Abahinde bagira ingeso mbi, dore tugirwamo abana mama shenge ngako ko karakanura, mugakora ibyo mukora gakanuye. Muratangaje. तुम चूड़ीदार में भी कितनी खूबसूरत लगी। Urasa neza cyane no muri iyi myenda abakecuru bambara. तुम्हारे बारे में भी ये कह सकती Nanjye numvaga nakubwira bimwe, nawe mu myenda y'abasaza usa neza kabisa. Mwana wanjye, waza nawe ukaza mu biro byo mu mashengerero. Nawe yinjiye mu mashengerero maze barashengerera. Ye, kumbe dore wa mukobwa Puja. Wumva amagambo, ndibaza ameze ate? Abakobwa batangiye kugenda bamuganira, wese amwishimiye. ये चिट्ठियाँ लिखते लिखते Niwe wamwandikiraga ibyo byandiko byose. Ese wigeze umukundara? Simbizi. Nuba utamukunda jyewe umubwire kabisa. Uriya musore ko namubonye ari mwiza, abakobwa sibwo batangiye kumuganiraho. तू तो अपनी माँ बाप की बहुत अच्छी बेटी है। Uri umukobwa mwiza, wize ibitabo, utangira wasomye ibitabo, wakoresheje za computer, ariko jyewe nihora njya kwibyinira Tina. मेरी शादी कैसे होगी? None turaganira iki? मैं तो सिर्फ लव मैरिज करूंगी। Ndanezezwa n'umugabo nzashaka. टीना लड़कों से प्यार नहीं करती। Ariko ukunda Ragi? लड़के Oya. लड़कियों से प्यार करते। Abasore nibo bakunda abakobwa, ntabwo ari abakobwa bakunda abasore. Kumva iki cyumvishe? You wish. Mubivuge. Hi. Ndabumvishe sha. Ngo abasore biki sha? Mwebwe se sha, ntabwo muri abantu nkatwe sha, nyakubahwa Amerika. बचपन की तरह आज। Ndizera nituramuka tugiye mu marushanwa ndaza kurusha. Baraka baratangira, ni kurubura. God, she's crazy. Mbega agatangaza! Hey, Tina. Ndaje Tina. Imikino yabo ya kera, bya bindi by'abana ugenda ubabona bicaye ku musozi hejuru, bakicara ku kivovo kikabamanura, baba bafite ibyo bagenderaho. मानती राज। Mu rubarafu ndagutsinze, Ragi. तुम्हें बहुत मजा। Nkunda ariko guhomba. Uri agatangaza, ukunda amarushanwa hanyuma ugahomba undi ati cyane. Ndi hafi kubura umutima wanjye, ariko wihutira ariko guhomba. मैं हारे हुए लोगों से हाथ नहीं मिलाती। Ntabwo njya nkora abaswa mu maboko. Hi. Cyamwiyemeyeho ni cyatina, arongera bajya mu marushanwa. Ngo akunda gutsindwa, n'umutima we uri hafi gutsindwa. Yari yishimiye umukobwa, arakeka ko ari umukobwa wahoraga amwandikira. Kumbe Tina asobanikaga hari undi wanditse uko rajya ari kumwe na Tina hakuno. Puja biramurya, Puja buri uko bimurya. Ndongeye ndatsinzwe, ninde utsinze? Ndongeye ndatsinzwe. अब सब उसके हाथ में है। Kubera iki se? Byatewe no hejuru, iriya hejuru nibo batumye atsindwa. Ngabo umusore kumbe. आज पहली बार किसी को देखा। Bwa mbere na mbere nabonye umusore. लेकिन Ariko uru प्यार तो नहीं हो सकता। Menya atari urukundo. प्यार ऐसे थोड़ी। Ese kuki ubundi birimo kumbaho gutya? Uyu mukobwa ni ubwa mbere yumvishe ashobora kuba yakunda umusore. जब किसी से प्यार होगा तो ऐसा लगेगा कि मैं आसमान में उड़ रही हूँ। Naketse ko ntazigera nkunda, ariko mbega igisore cyaje we! Yo baba data we, kandi cyanyishimiye. नहीं है। Iyo murebye uzi ukuntu numva ameze. फिर भी मुझे अच्छा लगता है इन लड़कियों Biroroha kuba inshuti n'umuntu, ariko uyu nguyu we पर ये प्यार के चक्कर के बारे में। Urukundo se ko ntazi gukundana ra? Umukobwa yicaye. Come on, you have to help me out of this love thing. Yeah, arimo aribaza rwose, aribaza ibintu by'urukundo, ntabwo yari yakundaho, ni ubwa mbere. Yicaye ku gitanda araryama, reka niryamire, ariko kumbe yatangiye gutekereza igisore gisenga icyakuna ko cyakaje. Kugera hano mwibuke wa mukobwa niwe wakundaga kwiga, afite computer mu cyumba cye, icyumba cye yarakidekoye mu buryo bumwe budasanzwe. Disturb तो नहीं कर रहा? Ihangane, ndakurikira. हे, Yewe. ये वही कमरा है ना? Iki nicyo cyumba kimwe cyawe? अचानक जहाँ से टीना मुझे लिखती थी। Natekerezaga ko ariko icyumba cya Tina ari uko kigomba kuba kimeze, kumbe cyane nicyo kimeze gutyo. 15 साल। Mbega icyumba cyiza! Umukobwa yatunganyije icyumba cye ni nk'uko nabitekerezaga kabisa. Umukobwa mwiza ari hano, uyu ntabwo ari wariho yibereye kuri Tina, we ni Puja. कुछ London universities को apply कर रही हूँ। Ndimo ndohereza muri za universite zo mu Bwongereza. Ndashaka kwiga, ushaka kwiga mu Bwongereza cyane. मैं तुम्हें सरप्राइज देना चाहती Kuki utambwiye? Nashaka kugira ngo nzagutungure ndiye. हूँ आज। Art. Ugiye kwiga iki? का शौक है। Ngiye kwiga ubukorikori n'ubuhanga n'ubukorikori n'ubumenyi n'ibintu bijyanye nabyo. Nanjye niho niga we, London University. Niho umukobwa arimo kohereza ibyandiko, arimo arasaba kuri computer. मैं तुम्हें लिखती तो क्या तुम उसी तरह जवाब देते जैसे टीना को देते थे? अरे। Kuki utanyandikiye? Ntabwo naketse ko wansubiza nk'uko wasubiza Tina. तुम टीना को बहुत चाहते हो ना? Ukunda Tina, sibyo? तुम उसकी दोस्त, Uri inshuti ye, sibyo? तुम्हें बता सकती Ndakubwira byose ibindimo kuri Tina. हूँ, पूछो। N'inzandiko yanyoherezaga de, urumva namwangana iyo tudahura. देखे। Iyo nza kuba ntamubonye. हम एक दूसरे के बारे में सब कुछ Ni ukuvuga muziranye kuri byose, ntabwo ari ibyo gusa. हम शायद एक दूसरे को प्यार भी करते थे। Twarakundanye, dukundiranira kuri telefone, nako kuri computer, none kubonana. And what makes it so perfect is that टीना कितनी खूबसूरत है। N'iki kindi cyarenga urukundo nakundana na Tina? Puja. Puja. लगता है हमारी दोस्ती खूब जमेगी। Bisa nawe jye nawe tubaye inshuti za mbere. And a girl. Ndavuga iki? पहली गर्लफ्रेंड होगी। Uraza kuba umukobwa wanjye w'inshuti ya mbere nshobora kubwira amabanga yose, tuba inshuti. Barishima umukobwa, ariko mugenzi uri kuvuga ngo akunze uriya cyane, uyu ari we wahoraga yandika iki cyakundiye kuri computer, ntabwo kizi ko ari uyu wahoraga yandika. Reka turore basi, urukundo rusa nabwo rwo rugitangira urugendo rwarwo, urukundo rushyashya, urukundo rutoya, my friend, katurore. ए, कह दो कि तुम मेरे दिल में रहो। Waba inshuti yanjye ya mbere, करो ni inshuti izageza no ku iherezo. कि Ni amagambo mu ndirimbo. Uwabaza ni wa mukobwa yabwiraga mu kanya ngo reka umukobwa w'inshuti yanjye wa mbere. कि तुम Uwo mukobwa avuga ko akunda ni uwahoraga amwandikira kuri computer Tina. Tina si we wandikaga, ahubwo wabwiye ngo nawe inshuti ye niwe wahoraga yandika. Reka mbitekerezeho ngusubize mu munsi umwe cyangwa ibiri. Ba papa baje, ababyeyi bose bari mu birori, bari baje kubera umuryango uvuye mu Bwongereza, ni inshuti. Igisore kiri hano narijyanira abana bangana ibisaza byirwarize. Nanjye mumfate di, nanjye mumfate. Aje. Toka, toka, toka! Mwana wawe nta soni ufite zo kuza mu byumba by'abakobwa muri iki gitondo? दरवाजा खुला। Wowe se ko utagize isoni zo kuryama udafunze icyumba cyawe, urakora iki? Uwo ni jyewe. आज तुम्हें लंच मेरे और टीना के साथ करना पड़ेगा। Tina yantumiye ngo ngende dusangire ibya saa sita. Ntabwo turi bujye gusangira kuko mfite urugendo, ndajya gusoma ibitabo. Agakobwa kari hakuno urabe buragi kishimira garagi ragi yibaniye na Tina hakuno. इतनी रोमांटिक जगह पर लाने की। Ko wanzanye ahantu hahenze kandi ahantu haza abantu bakundanye, ni ukubera iki? क्या? Hari impamvu? मुझे भूख लगी है। Kubera ko nshonje. Cyageze ngo impamvu bagiye kuvuga urukundo, igikobwa ngo ni uko nshonje, kivanaho ibitabo. ए, टीना। Tina. वो देखो। Reba hakurya. Raj. Iki? तुम जवान लड़कों को क्यों देख Kuki रहे हो? ukunda abasore bagenzi bawe? Ubu bameze nk'ababongereza tujya twumva bajya gushyingirana n'abagabo bagenzi babo. Oya, ndakubwira, ndakwereka kariya gatabo arimo gusoma, inkuru y'urukundo. Inkuru y'urukundo si कितनी बोरिंग होती है। तुम्हें लव स्टोरी याद नहीं? Ntabwo wibuka bya bitabo wambwira gukunda gusoma? अगर पुरानी यादों के साथ रहोगे Niwibuka ibya kera, पता करोगे राज। Ntabwo uzigera urema ahashyashya hazima. Okay, sawa. Kumva umukobwa uzi yuko uyu musore akunda ibitabo by'urukundo kubisoma, ni wa mukobwa wasigaye inyuma Puja, ni wa mwandikiraga, bakandikirana ibyo yakunda n'ibyo akunda. A mister America. Yewe Amerika, iki kimwita Amerika karame. क्या खाओगे? Uraza gufata iki? मेरी पसंद नापसंद तो तुम जानती Uko uzi ibyo nkunda, kubera iki? Hey, hey. Hi, Pooja. Bite ni Gopi Parata hakuno. Hari uwaje avuga ibyo umusore akunda, mwibuke byose nibyo yandikaga kuri computer ye, niwe wasomaga babyandikirana mu bandikirana inzandiko. मेरा परफॉर्मेंस सबसे बेस्ट होगा, watch me, okay? Iri joro ndaza kujya kubyina. Uzi ko buri uko mbyina arijya ujyana ibikombe? Muri uyu mwaka, umwaka ushize najyanye igikombe, n'iri joro ndaza kujyana igikombe. Muze kuza, dore barampamagaye kuri telefone. Urabeho, sibwo kamusize Ii! Amarushanwa. कमाल। Ni agatangaza. उसने कभी इसके Ko बारे में atigeze anyandikira ko azi ko ari ko asigara umucuranzira, cyasigaye kibaza. Dore ahantu bigiye kuryohera rero, mundebere namwe. पर मुझे ऐसा लग रहा है कि Tina aratandukanye, ibyo yanyandikiraga n'ibyo ambwira ubu ngubu n'ibyo tuvugana aratandukanye. तुम दोनों पहली बार मिले। Ragiye iyo abantu babonanye तुम्हें उसे थोड़ा वक्त देना। n'abantu kuvugana kuri telefoni cyangwa kwandikirana वो थोड़ी भूला कर biba bitandukanye, usibye ko umuntu abyiyibagiza. Uyu yanze kugira ngo atandukanye urukundo rwa Ragi, yabonye ko Ragi ashobora kuba atangiye gukunda Tina. I just die to be with you. जब हम साथ में नहीं होते ना, Iyo ndi kumwe nawe, तो मैं सोचता हूँ कि जब हम साथ में होंगे। Ntekereza uburyo nanezerwamo ndi kumwe nawe, uburyo yanyitaho cyane. जब हम साथ में होते हैं Ariko iyo ndi kumwe nawe, तो सब कुछ बहुत byose bitandukanye n'ibyo yanyandikiraga. Kumva uyu niwe wamwandikiraga, uyu ni nawe umwumva. Reba ukuntu amuteze amatwi. तुम्हारा हाल भी कुछ वैसा ही है। Wumvise rwa ruririmbo, uruhe ruririmbo, iyihe ndirimbo? न तुम तो हम घबरा Udahuye n'umuntu rwose biraruta, muba mufite isoni barakongeza. Iki nicyo gikobwa kimwumva, ni nacyo gikobwa kitashobora kumusiga wariya. गया है हमें क्या हो गया है। हे पराठा। Parata ninde wategetse ko banzanira parata? Kumbe gikunda bya bicapati byitwa parata. Parata uyu niwe wazitumije, wa wundi yari agiye ko nta nubwo azi kubyo akunda. Dore filime ukuntu itangiye kuryoha. Uyu mukobwa ari mu rukundo. Uyu mukobwa ashobora kuba yarakunze umusore, होना चाहिए। akamukunda kuri mudasobwa. Ndetse mwibuke filime itangira ari abana, aka niko gakobwa kamusezera kakavuga ngo nzagukumbura. मजा ही कुछ और है। Biranejeje iyo turi kumwe, biranezeza iyo ndi kumwe nawe. Igikobwa kumbe kuko kirareba umusore kigatera imibare, kandi umukobwa nawe si mubi. Umukobwa, hari abakobwa bareba imibare ikazamuka do. शाम को। तुम रिहर्सल में गई थी या wholesale market? मुझे मेरी परफॉर्मेंस में एकदम परफेक्ट लगना चाहिए। Uyu munsi nagiye kwitoza uburyo ejo nzaririmbamo amaturage. Nagiye mbanza nambara imyenda kabisa, ndambambarira rwose ya myenda ibahereza, bose bakandeba bakajyamo. Ni ukubashyira abakobwa buriya bajya kwambara kugira ngo twese tujyeho. हम घर के Mwitonde mutazajyaho cyane. ए टीना। Tina. तुम्हें मुझसे कुछ Nta kintu waba ufite wambwira iki? कहना जरूरी है? Icyo wumva wambwira se iki? इतनी जल्दी नहीं। जल्दी? Ntabwo ari vuba. 15 साल जल्दी नहीं है। Imyaka 15 numva idahagije kuba wagira icyo umbwira. हे पूजा। Yewe Puja. तुम्हें क्या लगता है क्या? Imyaka 15 ni imyaka ingana ikira? Ntacyo yambwira. 15 साल भी काफी नहीं। Nta nubwo 15 ihagije, ahubwo yahita ajya acaho ni Puja. सवाल का सीधा जवाब क्यों नहीं दे सकती? Ariko kuki abakobwa mutajya muvuga? Good night, Raj. Uramuke gahambirwa, buretse, buretse, buretse. London में good night. Ntabwo bihagije. Ntabwo mu Bwongereza ari uko dusezera ngo good night, good night. Amerika, mu Bwongereza good night yanyu bimeze ite? Good night ni muramuke. Ah, reka nkwereke good night iwacu mu Bwongereza buriya rero. आंखें खुली नहीं। Ubwo nyine umuntu yagiye kuryama hanyuma ariko man ku ntoki, mama data we, ijoro ryiza. Nuko mu Bwongereza basezera, nta mikino ihari. Mama data we, gifite imidomo we, gifite imidomo, gifite imidomo. Ibisaza byo mu Bwongereza rero bihora muri siporo. Iki nibwo kiva muri siporo, dore iby'ubuhinde. Uyu musaza avuyera eja ariko ushaka kuguma uri umusore mpaka ryari? Maze agenda utuzane, genda utuzane, genda uzane ibituza. Abasaza bo mu Buhinde dore nguriya, icyanwa, akananwa, ibondo, igituza, byose birangana. Uwo mu Bwongereza nguyu waracyameze nk'abasore. नहीं है मेरी वोटी दा प्यार है क्या जी? Umukobwa wanjye, umugore wanjye w'igikundiro. यार और लोग। Mwakire mugabo, wakira mwongere ibituza. बड़ा अच्छा रिश्ता आया है। ओए, दिमाग तो खराब नहीं हो गया तेरा? Madamu, wasaze? जीते जी मैं दूसरी शादी किस तरह कर सकता हूँ? Ushaka kugira ngo nzakore ubukwe bwa kabiri? Kuki uzanira ibiryo ntashaka? Iki kigabo gikunda urwenya ku buryo no mu rugo kidatinya kubiganiriza madamu n'abashyitsi bahari. सुन तो यार, सुन ना। लंदन में रहते हैं वर्मास। तीन इंडियन रेस्टोरेंट है उनके और लड़का भी बहुत अच्छा है। क्या बात कर रहा है? हाँ, बहुत अच्छा वो लड़का है। वोटी जी, सुनती हो? हमारी बेटी के लिए लंदन से रिश्ते आ रहे हैं, आखिर बेटी Mu Bwongereza hari umusore umwe nzi ushobora kuba yarongora uyu mukobwa Puja. Puja barimo baramushakira umugeni. 9:30 बजे राज को मिलना है। Ngomba guhura na Rage saa 3:30. रिश्ता आया है ओ मामा। Hari umusore ko twakubonanye mama, ntabwo rwose niteguye ibintu by'ubukwe. Hari umusore ngo bamubone uri mu Bwongereza bashaka kugira ngo bashingire Tina nakora Puja. Puja ntabwo ari ko Umwongereza, Puja yikundaga Rage. करीबी दोस्त हैं। Aba babyeyi bari batangiye gutekereza ko Rage ashobora kuba yarakundanye na wa mukobwa Tina. मुझे भी शादी नहीं करनी है। कह देना उस क्या नाम बताया आपने? हाँ, रोहन वर्मा से। Yo yitwa ndarya wa musore mwambwiye, Rohani Veruma, ntawe nshaka, aragatsindwa. Mu Bwongereza hariyo umusore witwa Rohani Veruma. Uyu musaza azi muzehe rwa munono, yumvaga ko rwose ashobora ku kobwa ngaka hakuno. ये सब क्या है? Raji, n'iki kijya mbere? Ceceka, hindukira. Raji yari yahamagaye ka Puja. Raj. Raji. Tina पर कैसे लगेगा? Urabona ka sasa gate kuri Tina? Amubwiye ibya Tina yacika intege. बहुत खूबसूरत लगेगा। Aka kantu uwo wakambika wese rigasa neza. Urabona ko ari umutima uciyemo ibice bibiri rero, igice kimwe ni icyanjye, ikindi ni iki. दिल तोड़ना तो कुछ Kaketse ko ariko bagiye kugaguha, kumbe ntabwo ariko. आज। देखो, इस दिल का एक हिस्सा मेरे पास रहेगा। Igice kimwe ni icyanjye, ikindi gice cy'umutima kizaguma ari icya Tina, ndaza kukamwambika. कमाल की चीज। Ntabwo gatangaje undi ati cyane. देखने से पहले मैं तुम्हें दिखाना चाहता Nendaga kukwereka kugira ngo turebe uko kameze, ndashaka kamugurira. Uyu ngo ni inshuti ye ya mbere yewe. Kumva umukobwa buri uko arebye iki gisore nawe utakifuza. Jyewe yanganyira ukubabwira, ejo bundi hari ibikobwa bitatu byendaga kumfata ku ngufu. Ni Imana yakinze akaboko. Nawe ngiye kugurira. जब कभी Jewe. दूसरा कोई मिलेगा तो तुम इस दिल का दूसरा हिस्सा Iyo ubonye umuntu udasanzwe, ugira kumuhereza nk'impano kugira ngo yishime. आसानी से थोड़ी ना मिलते। Kubona umuntu udasanzwe ni ibintu bidasanzwe. Agura aka kabiri agomba guha uyu nguyu, aka kabiri agomba guha uyu nguyu. Uyu kumbe dore wa wundi arimo kugurira, avuga ngo arakunda iki. Cyo ni ikinyamiziki, ni ikirarakazi kimwe kitabaho, nta nubwo kitaye raje. यहाँ पे क्या कर रही हो? Urakora cyane. अगर daddy ने देख लिया? Papa aramutse akubonye mu cyumba cyanjye? नहीं देख। So ntabwo yigeze ambona. Mister America. Amerika. तुम इतने बुद्धू नहीं हो। Ntabwo uri umuswa kabisa, nk'isura yawe uko igaragaza, igaragaza ko uri umuswa, ko utari umuswa. Yewe madamu, umukobwa mwiza ku isi. खूबसूरत नहीं जितनी कि तुम थे। Nawe ntabwo uri mwiza nk'uko bigaragara ukuntu uza hano. उससे भी कहीं ज्यादा खूबसूरत। Uri mwiza cyane kurushaho uko bikeka. इसे देखो। Reba ibi. इस दिल का एक हिस्सा मेरे पास रहेगा। Igice cy'aka kantuza k'umutima kimwe n'icyawe kinini n'icyanjye तुम्हारे पास। Urabivuga iki? A mister America. Yewe Amerika, kimwita Amerika kuva cyamubona cyibagiwe izina rye, kimwitira Amerika. आधी रात को आकर कोई भी अपने प्यार का इजहार कर सकता है, सबके सामने कहो। Ntabwo muri iri joro aribwo wambwira ko unkunda. Uzabimbwirira imbere y'abantu bose, njyewe nemere ko rwose unkunda, nanjye nkwereke urukundo. Uzanyereke imbabazi, nkwereke imbabazi. Buri muntu agomba kwereka undi imbabazi. Gicaho cyane. वहाँ कहाँ जा रहे हैं? Amerika, ugiye? बाहर daddy बैठे हैं। Papa wanjye akubonye se? चोरी छुप के रात को खिड़की से तो कोई भी आ जाता। Muri iyi nyubako ntawe utakwiba aciye mu idirishya. Yego komana, use guca mu idirishya, aravuga mu mutima. Cyangwa igikobwa cyagiye kuririmba. Umukobwa ni umucuranzi mwiza cyane, umucuranzikazi mwiza cyane, anejejwe n'abana. Umukobwa yarongeye atsindira igikombe. Buri mwaka atsindira ibikombe. Umukobwa ni umucuranzikazi. Icyatangaje uyu musore ni ukuntu uyu mukobwa atigeze amwandikira ko ari umucuranzi ukomeye. Kumva umukobwa asobanikaga puja. Excellent, वैसे ही। Fata neza igikombe sha, asigarana na cya gisore. Mbwira rimwe gusa, mbwira ko unkunda. फिर से? Kirimo kirangora ngo iki? A mister America. Amerika, umbwiye iki? वो तो गाना था, तुमने उसे सच समझ लिया। Ni indirimbo gusa naririmbaga. Ngiye, mukobwa mwiza ku isi. प्यार का इजहार कर रहा था। Mbwira rwose ko unkunda. Kumbe papa w'igisore aciye inyuma. Cyana cyanjye kivuze iki? Mbwira ko unkunda. Cyaba data we! Papa yarumvishe muzehe rwa Munana we. Munana, muzehe Munana, kujya ugiye, garuka sha, garuka rwose, garuka, garuka nawe, ngwino hakuno twifotoranye. Sawa, bimbwire ko unkunda. Kumva ko cyangwa rero uyu ntuyakumva. हाँ, बहुत रात हो चुकी है। Bwa bwije, reka njye kwiryamira. Kumbe wa mukobwa mwiza wandikiraga ikigoryi kirimo kirabwira, mbwira ko unkunda. Nciyeho uko umukobwa yakaje kwicara hakuno, kiraza kiregera iki se? Ku ruhande hari papa, ni umwana wanjye data. Imana irarira, Imana irarira, mwana wanjye nashatse kwita mutuye Imana da, wabaye umugabo shaho, nakumvisha wabaye akagabo, wabaye akagabo, mwana we, wabaye akagabo. Papa yenda uburishe, papa ngiye guhindura imyenda. Papa, mwana wanjye, jye baba data we. के साथ साथ Babyeyi, murabizi, umukobwa yatsindiye igikombe n'umuhungu wanjye atsindiye ikindi. Abasaza bakunda abahungu babo iyo bavuga ingingo. Nta mubyeyi ukunda ko umwana we b'ikimaramara, babita ibimara. Iyo ugiye, papa abona rwose udatera isari, aravuga kiriya nicyo niyo cyana cyanjye, ntabyaye icyana rwose kiri aho kingana nka se wabo. Papa yatangiye kureba. नादान है। अरे भाई, हम तो समझदार हैं। Turi ababyeyi, twumva abana bacu. Arjun. Tina ndamwishimiye. मुझे टीना बहुत पसंद। Uravuga iki? Tina abaye umukobwa we uzashakana n'umuhungu wanjye. और चाहती Yego komana. या तो है ही। Mbega ukuntu ababyeyi mubyihutishije! Kumbe papa yabo yumvishe ko ari ingingo. मुझे तो यकीन Niko नहीं आ रहा। ntabwo nabyanga. इतने बड़े Kuva आदमी kera turi inshuti, wabaye umugabo w'umunyamahirwe, twebwe turi abakene, uri umukire we. ये फिल्मी डायलॉग किसी और को Ibi सुना। Nta bukire n'ubukene ntaho bihuriye. पैसे से कोई बड़ा Ibi नहीं ni होता। urukundo hagati y'abana. और दोस्ती की कोई कीमत होती है। Ntuzigere ugereranya ubucuti ndetse n'amafaranga. अदा करता है। Nsezeranya gusa. टीना की शादी राज से ही होगी। Tina azashyingiranwe na Ragi, ndagushyigikiye, turabashyigikiye. Yewe we, turabashyigikiye. Mureke mbafotora ababyeyi, mureke mbafotore, ndabashyigikiye. Umusaza arafotora, reka dufotore kabisa. Muzeyi yabyumvishe, muzeyi yumvishe umwana abivuga, kandi ababyeyi bumvira hafi. Nakubwiye, nubyara akana k'agahungu ukabona akana karakubaganye, aho kugakubita inkoni, jya ugenda ukicaza ukagurira ikigage. Bwana, mutangire mugurire ubwana bwanyu bw'ubuhungu ibigage. लेकिन मुझे नहीं पता क्या कहना चाह रही हो तुम। Raj. Raje. ए, Yewe. मुझे नहीं पता था कि तुम राधा कृष्ण को मानती हो। Uribuka ukuntu wajya kunyandikira ngo ukunda gusenga? के बारे में सब कुछ जानता Ibyo ukunda byose ndabizi. हूँ, बहुत छुपाया है मुझसे। Ariko umpisha byinshi. Raj. किसी और की बातें नहीं सुनते। Wimbwira ariko ibya kera, njye ndashaka kujya mubwira ibigezweho. Kumva uyu nguyu ntabwo ari we wamwandikiraga, uwo mwandikiraga ukunda ibyo yakunda n'undi. लगता है मैं हर वक्त तुम्हारे बारे में सोचती रहती हूँ क्या? Iteka ryose nabaga ntekereza wowe. शायद सिर्फ दिन भर जब तुम जाग रही होती हो। Simbona ko ari igihe cyose, ahubwo ndabona warantekerezaga ari uko ukangutse gusa. ख्वाबों में नहीं आ सकती। Nga hari n'igihe nakurotaga, nizi ko nakurotaga. रात वहीं होगी लगता है। क्यों? मैं वापस जा रहा हूँ, ठीक है? Tina, ejo nzasubirayo. कल? Vuba. इतनी जल्दी? Kubera iki? मैंने तुम्हें लिखा तो था कि मैं सिर्फ 2 हफ्ते के लिए आ रहा हूँ। Urabizi nari nje hafi ibyumweru 2 ngomba kumara gusa. उफ, तुम्हारे खत ना। Ntabwo wibuka mbikwandikira iby'inzandiko, narabyibagiwe, nkunda kwibagirwa. Kumbe si uyandikiraga, yandikiraga undi. Nope, not possible. हम एक ब्रिटिश कंपनी के लिए वेबसाइट लॉन्च कर रहे Umva, ejo hari website tuzagenda mu Bwongereza tukagaragariza imbere y'abaturage, tuzayishyira kuri televiziyo. Umva. तुम मुझसे पूछ रहे हो क्या हुआ? हैं। Come on, मैं जाने के लिए थोड़ी ना जा रहा हूँ, मैं तो वापस आने के लिए जा रहा हूँ। I'll be back. Nzagaruka, nzagaruka. लेकिन जो सुनने के लिए आया था वो तो मैं सुनी। Hey, जाने से पहले Hari icyo nshaka kumva, ntabwo wakimbwira mbere yuko ngenda. जाओ। Sawa. मैं भी उस वक्त तक नहीं कहूंगी जब तक तुम वापस Ntabwo nibukubwire mpaka ugarutse uvuye mu Bwongereza, ukagaruka mu Buhinde. अब तो वापस आना ही पड़ेगा। Ndagiye, ariko se ninagaruka kimwe kabisa. तुम्हें उसे वापस लाना ही पड़ेगा। Uzagaruka, uzagaruka, yanze kurivuga. Igisore kiragiye, reka hazagira undi umutanga kurivuga. अभी तो Yaje सोई नहीं। gusezera nawe undi wakangutse. अभी तक नहीं सोए। Niko bimeze. टीना से बाय कह रहा था। Nasezeraga ati na ओ हाँ, ah. बहुत से हो गए और तुम्हें अपनी वेबसाइट भी तो लॉन्च करनी है। Nibyo koko, hari uburyo ugiye gufunguramo ya website. और टीना को याद Uyu kumbe by'umusore byose agiye gukora arabizi, gahunda zose arazizi. टीना पूछे, उसने मुझे अभी तक नहीं कहा। Igitangaje nuko atarambwira ko ntankunda, hari icyo wamubwiriye. जरूरी है क्या ये कहने Nta mpamvu. की बात है? शायद तुम ही दिल की बात नहीं समझ पाए। Rimwe na rimwe hari ibintu bitaba ngombwa ko umuntu abivuga, ukabibona ku maso. ये अच्छी तरह से कैसे जान लेती हो? क्या? Mufata nk'inshuti, kubera iki ibintu byose ubizi? Right. Right. Niko bigomba kumera. क्या हुआ? ये गाना कितना खूबसूरत है ना, ये गाना तो Iyo ndirimbo washyizemo we ni indirimbo nkunda cyane we, ni indirimbo za kera. Kumva iyi ndirimbo akunda nicyo nizo n'umukobwa akunda. Yumvise indirimbo umukobwa afite, amubwira kujya kongeza amajwi. ये पुराने कैसेट भी ना। Iyi kasete irashaje. हुआ एक प्यार हुआ। Narakunze we, narakunze we. Come on. कहता है दिल रस्ता मुश्किल मालूम। Igisore kiriya n'indirimbo gikunda, kumbe ziba ziri kuri kasete, umukobwa niwe uzifite. Cyatangiye kuzibyina n'umukobwa arazikunda, uko kiziririmba uyu mukobwa akishima. Ibyo umusore akunda n'ibyo uyu mukobwa akunda, babikunze kuva mu buto. हुआ। Nakunze we, nakunze we, kimubonamo kandi. प्यार से फिर क्यों डरता है दिल? Ndakunze kandi ndakunze we. Oh, I'll miss you, yeah. Nzagukumbura. You know what? Kuja, urabizi, तुम्हें अपने आर्ट कोर्स की इंटरव्यू के लिए कभी ना कभी तो लंदन आना ही होगा ना? Umunsi uzagera mu Bwongereza bagiye kuguha ishuri, uzampamagare ngende tubonane ku ishuri, hanyuma baguhe ishuri nanjye mare. तुम आओगी तो अच्छा होगा। Bizaba binejeje n'uwo mu Bwongereza. कम हो जाएगा। अच्छा, तो तुम मुझे वहाँ इसलिए चाहते हो? Nzaba nkumbuye Tina, niyo mpamvu ushaka kuzaguma hafi yanjye ndetse cyane. You know Pooja, Urabizi Puja, तुम मेरी इतनी अच्छी दोस्त muri ibi byumweru 2 gusa maze mu Buhinde, की जरूरत। tubaye inshuti nziza kurushaho. अपनी आंखें बंद करके मुझे याद कर लेना। Buri uko uzajya ufunga amaso uzajya unekereza. Paka wa. Nsezeranye udatinda gusezeranya. Uyu niwe mukobwa washoboraga kumva umusore ndetse bakaganira neza bishyize bizanye. Nzagukumbura. Bye Raj. Urabeho Raji. Kumbe bombi bakunze. Ye baba data, Raji, nzagukumbura, nzagukumbura. Umwe ari hakuno, undi ari hakurya, bose bazamukumbura. Umusore ibyacu bidatinze ngo uyu hakuno. Ronnie, तू सिर्फ शक्ल देख सकता है। तो तू और क्या कर रहा है? ये दूसरी वाली की तरफ तो तू देख ही नहीं रहा है। कौन, पूजा? Urimo urareba indi foto hakuno ino Puja se. Iyo hakuno hari Puja, hakuno hari Puja, ni inshuti yanjye kuva mu buto. बहुत ही रंगीन था इंडिया में। Ni inshuti yawe kuva mu buto. हाँ, एक तरफ पूजा। Puja uramutekereza, Puja niwe ugushimisha, Puja niwe ukuganiriza, ariko ukunda ntabwo akuganiriza. ठीक कैसी? Ameze ate? वो मुझे इतनी अच्छी तरह से समझती है। Aranzi neza. उसे पता है कि मुझे खाने में Puja azi ibyo nkunda n'ibyo nkunda kurya. पुराने हिंदी गानों का बहुत शौक है। Azi n'indirimbo nkunda z'igihinde. Puja. Puja ni agatangaza. मुझे लगा तुम अभी तक टीना के बारे में Ntegereza ko ugiye kumbwira ko Tina ari agatangaza, kumbe noneho watangiye Puja. Gitangiye gutekereza Puja mu cyimbo cya Tina. Niyo mpamvu abagabo ugiye gusanga. Ugasanga umugamba wo kuba uri mu rugo. मैं अपने दिल की बात नहीं कह पाई। कुछ बातें अगर अनकही रहें तो अच्छा। Mwana wanjye, hari ibintu umuntu atajya avuga. कहीं अनसुनी हो। Papa ntabwo nigeze mubwira rwose ko mukunda. Yasubiye mu Bwongereza ntamubwiye. दिल से कही हुई बात कभी भी अनसुनी नहीं रह सकती। Nubwo utamubwira, buriya imitima iravuga. Umusore yarabibonye. अगर वो mister America, mister बुद्धू निकला तो? Naramuka agarutse se akagaruka afite undi, cyangwa se naramubwiye? कर रही हो। उस दिन तो सबके सामने बहुत शर्मा रही थी। अच्छा, अगली बार देखना मैं। Ko nta muntu wigeze ugirira amasoni ku kiriya musore utamubwiye. Nagaruka azamubwira ngo ndakuje papa, ndagukunda papa. Cyendaga kuvuga ko kimukunda. Yes. Halo, ni jye muvugana? Bye bye. Ndaje, ndaje. Ng'icyakono mu Bwongereza cyasubiyeyo. Ibyacu ntitinda avuga ko asubiyeyo, tugahita tumubona asubiyeyo. Yari yagezeyo. अपनी आंखें बंद करके मुझे याद Jya ufunga amaso, कर, मैं पहुंच जाऊंगी। Ujye untekereza, hanyuma nzaba mbambariye. Niwe mukobwa amubwira iryo jambo. Puja ajya kuza mu Bwongereza cyibukaga amagambo ya Puja kurusha Tina. Kopi parata ya macapati gikunda. ए रोनी, आज खाना घर चला है क्या? नहीं यार, माँ बर्मिंघम गई है। मैं बर्गर खा रहा हूँ, तू खाएगा? Uyu munsi hari icyakora bohereje. Reka da mama, ntabwo wari uhari rero. Ndimo ndarya nanjye ibyo muri resitora. Kumbe gikunda amacapati yitwa parata. Cyaje hakuno, ari ugihamagaye ngo bagiteguriye parata. Kibona ni umukobwa hakurya. Kobwa yari yaje. Wowe! तुम यहाँ क्या कर रही हो? Urakora iki hakuno? Nari nkuzaniye amacapati ukunda. Umukobwa yari yageze kare mu Bwongereza. आता ना, जब मेरी याद आए आंखें बंद कर लेना, मैं पहुंच Narakubwiye buri uko uzajya unkumbura jya ufunga amaso. None wafunze amaso, urambonye ngutunguye. और वो भी लंदन में। Gopi parata mu Bwongereza ni agatangaza. Reka ndye zawe. Bajyaga bantekera ibiporoso naporesa nkumva ntabwo bimanuka bidaporeseka. None mbonye ibiporoso biporeseka, reka mporese ibiporeseka. और तुम, तुम्हारे Ni ryari bazakubaza rero kuri university ugiye kwiga? Wunate n'ejo. दूर आई हूँ, सोचा एक हफ्ते रुक जाऊं और सबके लिए शॉपिंग भी कर लूं। ए शॉपिंग वॉपिंग बाद में यार, तुम मेरे Ndaje muri uyu mujyi, ndashaka no kugira utuntu nkura. Ntugire ikibazo, mu Bwongereza umujyi wose ni uwanjye. Bunje muri Londres ndakuzengurutsa wumirwe. Abantu ba Nyakariro, ndakubwira, hari igihe abona umujyi nk'uyu nguyu, amamodoka agenda hejuru y'amazi, ati cyangezeho nkiciraho. Yatangiye kumutembereza umujyi. Umukobwa agenda amwigisha Ubwongereza n'umujyi wo mu Bwongereza. Yavuye mu Windi, Abongereza buzuye hariya. Igisore kimwereka ibikinisho biri hariya. Dore ibikinisho. Abasore, basore, mugende umugozi hakurya hakuno ku biti by'amapoto muri gitorogaze mu Tikroshani umwe mu basore beza b'Ubuhinde, umwe mu basore bakina filime zigenda ziza kandi bagakina neza, bagakina mu buryo bwiza baka ngo kobwa yamujyanye ahantu hose muri musée, museum ngo bayita muri musée. Tembereza London ry'amakaroni hano mu muhanda, ntawe uguseka cyangwa ko mana nta muco bagira. Abongereza nta muco bagira. We rya tu rya rya, abazungu nta muco bagira. Bino Abanyarwanda ajya kurya akabanza kwihisha inyuma y'akabati. Reka da, hariya urapolisa nawe ukwitaye, buri umwe aba ari kurwa ni viziyo. Yarahageze ngaba, agakobwa katangiye kumuhereza utuntu dushimishije. Bari mu Bwongereza. Karaje kaza mu Bwongereza. Raj, Raj, ये कितना खूबसूरत church. Gira ibitabo by'urukundo. गोभी के पास ये धोखा क्यों? Ukubera icyo ngiriye deception, icyo ni Igifaransa, deception, deception. क्या मेरे दिल के साथ खेल खेला है Kuki तुमने? wanyimye ugakina ku mutima wanjye, Puja? क्यों पूजा? Kuki, Puja? क्यों? Kuki, Puja? Igisore kiri hano. एक दिन मैं जाग जाऊंगा, वही तस्वीर मेरे मन में। Wambwiye kuzambona ukimara kugira umutima uzakunyereka, ariko umunsi wageze mu Buhinde byari bitandukanye, Raj. तुम्हारा इंतजार कर रही थी राज। Nta nubwo wigeze undeba, wirukanse werekera kuri Tina. Namenye ko ari Tina wishimiye uwo munsi. Ureba uko ukigera muva muri gari ya moshi, namenye ko ari we. Nanga kwererwa nkurusha. मुझे टीना पसंद थी। Kuko Tina yari mwiza kundusha. Kumbe Tina nawe ubwo akirusha ubwiza. Cyibuka cyo gukina agafilime kitwa Bicu. हम दोनों एक दूसरे के मन को पहचानेंगे। Uribuka twandikirana ngo uzamenya umuti ku mutima wanjye uvuga, nanjye uko wawe ukuvuga, फिर भी अच्छी लगी। Ukambwira ko uzamenya ubwiza bwanjye, ko uzamenya ubwiza bwa Tina. Wabonye ubwa Tina koko, ntabwo wabonye ubwanjye ndaca. कि हम हमेशा अपने प्यार को सबसे सुंदर देखना चाहते हैं। Twavuze ko tuzakundana bimwe by'agahebuzo. वो मैं नहीं राज। Ntabwo ari jyewe Raji. टीना कहती थी। Ntabwo ari jyewe Raji. लेकिन मुझे पता कि वो तुमसे प्यार करती Tina ubu nawe yaragukunze kandi urabizi ko agukunda, ntabwo प्यार bishoboka. गलत है। Ceceka, ntabwo ari ukuri. प्यार कभी टीना का था ही नहीं। Ntabwo uru rukundo kuva ku itangiriro rwari urwa Tina. Tina ntabwo anyumva. समझना होगा कि मैंने हमेशा सिर्फ उसी से प्यार किया जिसने मुझे Nakunze umuntu wanyandikiraga izandiko kuva kera turi abana. Tina टीना तो वही नहीं। Tina ntabwo yari uwanyandikiraga. वो तो बिल्कुल अलग। She is completely different, aratandukanye. इस झूठ को अगर हम सच बनाते गए तो हम सब बहुत दुखी होंगे पूजा। Uku kuri turamutse ikinyoma tugishyigikiye kikaba ukuri, ntabwo byaba byo. Tina nanjye इस झूठ के बीच में सिर्फ एक hari ukuri kumwe muri ibi binyoma, Puja. सच। Ni ukuri kumwe gusa niko tugomba kuvuga, ukuri niko kugomba kujya imbere. मैं तुमसे प्यार करता हूँ। Nuko nkukunda, nkunda wowe. मैंने Basi naragukunze. हमेशा से Nakunze wowe gusa, basi naragukunze we gusa, basi. Oya Raji, ceceka, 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 nta kindi. कुछ नहीं पूजा। Nta kindi Puja, twagombaga Puja हमें तो साथ आना ही tugomba kubana Puja, basi. तुम्हारा यहाँ इंटरव्यू के लिए। Waje hakuno mu Bwongereza uje ngo baje kubaza mu mashuri kugira ngo wige mu mashuri kuko wanshakaga nanjye ngushaka. Ibi byarabaye kubw'impamvu, waje atari ubushake bwawe. Buriya ni Imana yakohereje Umwuka Wera. Ntabwo umenya uko akora, Mwuka Wera arakora. Haleluya! Mwuka Wera yarakuzanye, akuzana uje kwiga. Haleluya! Filime iri aha, Puja. और वही हमें हमेशा साथ रखेगा। Kandi byanze bikunze tugomba kugumana साथ रखेगा पूजा। iteka ryose Puja, s'il vous plaît Puja. Mama data we, nakagushyigikiye ariko ntabwo ndi bukwereka imbabazi. Ikigobwa kigomba kumwereka imbabazi. Oya Raji, it's too late, wakererewe, wakererewe. Mwibuke igikobwa hakurya, uyu musore se yabwiye se wa cya gikobwa cyasigaye ngo abana bacu reka bashyingiranwe. Igikobwa nacyo twazize kiganira na se ngo papa ntabwo namubwiye ko mukunda, ariko nagaruka nzamubwira. None umusore dore uwo yibwiriye. Bakobwa, nimutinda mukambona yanga mpita mutarambwira, dore ubundi muri mwiteganyirize aha. जब से मैं हूँ तब से है तू। Kuva nkihari warahohoze. Umva amagambo mu ndirimbo. मेरे रब की कसम। Narasezeranye ni we mu mutima wanjye kugeza ubuziraherezo, eternity ni ubuziraherezo. Cyatangiye kwitwika n'amabuje kubera uyu mukobwa. Umukobwa nawe aza yiruka natakereka imbabazi, kiremera gishya akaganza. Yego komana, ndagushyigikiye, ndagushyigikiye. Umuntu witwitse nawe uramushyigikira, bitangiye kuryoha. Kanura nuhumbye urahomba. Ngabo mu rusengero cyari kimaze kwitwika akaganza, ngwino. Semester के सब कुछ। Dusubire muri wa mujyi wacu wa Shimila. Shimila ni icyaro cyo mu Buhindi. Twereke abantu bose ko ariwe nakunze nawe wankunze. Indege ndabajyanayo tu, ndabajyana tu. Yamuhaye ibikomo bari mu ndege. खानदानी काम है। Ibi bikomo ni ibyo kwereka umuryango wose kuri wanjye, ni ukuvuga ngo abakwe ndetse n'abageni n'abakazana nibo babyambara, abakazana nibo babyambara kugira ngo bereke imiryango ko babonye abagabo. वो भी हीरों के साथ। Wawe zahabu zanjye na za diyama. Ah, ceceka. शादी के बाद। Ntabwo ari nona. Indian लड़कियों में यही problem. Uretse nawe kuranga ko atari none hasa n'iryari. Reka tubanze tugere mu bindi tubereke abantu uburyo hanyuma yego komana. Ariko siraba, ariko rero oya, ntabwo ari nona kabisa, ibyo ntabwo mbyemera nona. Bari mu ndege, igisore kirimo ki mujye muva ku basore byacu bidatinze. Ngabo batashye bageze mu Buhinde, bagiye kugera mu Buhinde basanga hari umuntu wapfuye. Bari mu karitsiye Nyakariro bari bageze, twe turicaye. Bakihagera hari uwapfuye. Guhindukira neza barebye umurambo, se wa mukobwa, se wa Tina yapfuye. Yapfuye asezeranye na se w'umusore. Umusore avuye mu Bwongereza, igikobwa yarangije kare kutambika iby'abakazana basi. Raji yaje we, dore uwari witeguye gushyingiranwa na Raji. Raji we, mama, data we, papa arapfuye, ni uwe muryango wundi nsigaranye atari Raji we? Yaje yiruka, kumbe Raji yarazanye n'uwundi akunda, bararekuranye. Amagambo, Raji ndagukunda, Raji nta wundi nsigaranye ku isi nkunda. Basi uyu ahita yiyambura ibikomo. Intermission itangiye bushyashya, iratangiye. Abagabo nuhumbya womba abagabo. Umusore arareba igikobwa, ikindi gikobwa kiramufasha. Igikobwa kiri mu bibazo, biragenda bite? Mwakoze kuza, iracyakomeza. Abakobwa baraje baricara.